Nge nago numva ko umuntu ifataga posting ikintu atabajije amakuru na nyiracyo. Nese bamwe ngo nafunzwe. Eh ngo nafunzwe. Nafunzwe kwande ni munda ry'umunyenga. Umuntu afunzwe ndi kanyenga. Hanyuma bamwe baranywa ko kundi bavano bafata ijambo mfata ijambo. Ndavuga ati se ko ari umugenzi wacu uba bafunze. Mwareka tukakusanya amafaranga tukamufasha. Ariko nabyo ni byiza bituma abantu bamenya. Bakumenya ko ngo wibye. Ngo nibye. Ibihumbi 10. Ako disubanze byabanje no kukubabaza. Nge byambabaje rwose. Yo. Byambabaje se nkubeshye. No gufata ingamba zo kumenya abo turi kumwe abari bo. Cyangwa guhitamo inshuti nyazo. Nzi ko mama ari inshuti yawe cyane wabimubwiye. Nagabize. Nagarabimenye. Nagarabimenye. Ubuse n'ujye mu gasanga makuru yayamenye. Navuga ati mwana wa none ugeze naho wiba. Umufana wanje Jessica izo nagaga poste ati muhungu wanje sha. Abanyarwanda. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubaye kazo merere Monday Monday ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe na utarayikora n'umwanya mwiza ngo yikore. Ubundi ibiganiro byacu ari byiza cyangwa se bikunogeye. Ndabasuje cyane rero abari muri Finland, Belgique, Australie, Italie, Suisse, Hollande ndetse n'abari muri Cap Vert, abari Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabona kibagirwa abanyarwanda bari mu ntara enye z'u Rwanda n'umujyi wa Kigali ndetse n'abari muri East Africa mwese nuko inaye ndabakunda. Umunsi rero mbagarukaniye umutumirwa ko mubibona none uyu munsi ntago twakoze interview twicaye umunsi turi gutembera tureba umujyi wa Kigali uko bimeze n'umutumirwa wacu rwose witwa Pater. Pater biti? Bita makuru. Meze neza? Ndaho. Uraho waje ryari se ko mbona agapono no waje warabaye undi wundi? Hashize igihe. Ni se warora giye? Gutembera. Kurya isi? Eh. Watuzaniye iki se? Ntacyo. Nacyo natuzaniye. Mbega umusore. Apate skuri inshuti mbi. Habe no kuvuga ati nazanye umutima mwiza. Ura ndabuhorana urabizi. Ariko ntago wishimye. Wakishimye ute? Yo. Abanzi bandiho. Ese ubundi urakoze uravuze ati abanzi bandiho unyibutse ikintu. Mu gitondo nabyutse hari ibintu ndi kubona byakwanditsweho ngo Pateri yibye muri anniversaire ngo yiba inkunga yari yakusanyirijwe abana yo kubafasha kwishyura ishuri. Ubundi ayo makuru niyo cyangwa se ni bya bindi by'abantu? Mfite amahirwe yuko turi kumwe. Ntabwo ari amafaranga yo kwishyura ishuri abana. Ahubwo nayo gufunguza wafunzwe ziza agapfukamunwa. Muri make se nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Ntabwo ari byo. Byagenze bite se ku buryo bakwanditse hariya makuru? Nabanzi nyine ntabwo ibyo mbizi ngiye. Nuravuze ngo nayo kwishyura. Nabonye umuntu bita Jessica izo ariwo byandika. Kandi n'umuntu wabimwandikiye kuko screenshot yafashe. Ni screenshot yafashe. Nese ukaba wumva uwo muntu byibuze mwapfaga iki? Ku buryo yakwanditse amakuru nkariya gusebya kuriya. Ntawamenya buri wese wafite ibyo yitekerereza. Hari abo bashaka kugushira hasi. Nabo bashaka nta muntu wese kwifuriza ibyiza. So ibyo yakoze byose nyine sinzi impamvu yabikoze n'icyo aragamije. Hanyuma se ninde muntu wa mbere wabashije kukwereka ayo makuru? Nta muntu nabyeretse. Oya wabashije kubikwereka? Umuntu wabinyeretse wa mbere narafata. Niyo nyeretse ngo dore ibintu bakwanditseho. Kandi ibyo bintu bavugaga byabaye nijoro kandi arafata nawe twa turi kumwe nijoro ahubwo nge nayobewe igihe byabereye ibyo bintu. Ese ubundi buriya wakiba amafaranga byagenze bite Pateri niba atari ibanga? Njye ntabwo nakiba mani. None se ejo koko mwari mwagiye muri anniversaire? Yee twari twagiyemo. Ngo yari n'abantu bakeya kubera korona? Yee bari abantu bakeya. None wari wafashe umuntu ahagoka kuvuga ngo wibye wafashije? Yawe none byagenze bite ku buryo umuntu wa umujama n'umujama waje avuye za Musanze aje Kigali? Agera hano za Nyabugogo. Yego. Yamanuye agapfukamunwa baramufata. None umugiye we yaraje muri icyo kirori kwa ko twa turi muri group imwe. Yohereza amafoto ati bamfashe ndi muri stade.
hanyuma bamwe baranywa ko kundi bavano bafata ijambo mfata ijambo ndavuga ati se ko ari umugenzi wacu uba bafunze mwareka tukakusanya amafaranga tukamufasha mujamanje ninge wa mbere kuwemo amafaranga nshiraho n'abandi bashiraho ngaho so njyewe natashye imbere y'abandi ko nta twa turi ntago ahantu habo mu agent wohereza amafaranga njye ninjira mu modoka nditahira ngeze mu rugo si nta mwanya nyine njye nabonye kugira ngo nyamwoherereze ariko we twavuganaga buri munota buri musaha buri munota twavuganaga mbwira ko ni ibintu bimeze yego so sinzi ikibazo cyaje kubaho twagiye nyiraho twagiye arambwira ati uburetse kuyohereza nanjye mba mbiretse kuko nyine hari habaye ikibazo ntazi icyo ari cyo n'isanagura kimenya ntacyo nzi barambwiye mbyihorere nanjye ndabyihorera amafaranga se y'inkunga ye wari wayifashe yakusanyijwe nta nubwo amafaranga yageraga no mu bihumbi icumi yari make buri muntu wese se yabashije gutanga nkangaye bamwe watangaga igihumbi njye nishyiraho bitanu kwa karengeye uruzanye n'igitekerezo nta nubwo yageraga muri ibyo bihumbi icumi hanyuma se inkuru iza kukwandikwaho noneho bigenze bite umuntu wayinyanditseho pe kugeza kuko n'umuhungu nta nubwo hano mfite rekodi yiwe avuga ko genda narengana yo we arangiye ndayifite uyishaka nayo so uwitwa navuganye tuvugana buri saha buri munota nose njye ndibaza umuntu wabimwandikiye simuzi ntago muzi kuko uwo mutipe ntago yajya kubyandika bibwira Jay Kizo kuko uwo mutipe ni n'inshuti yanjye byatari ntago nari mbizi ko turi n'inshuti ariko twibwiranye twumva ko duhuriye no ku bintu byinshi ntago namuhemukira rero none se pati uko buterere wumva byatewe n'iki kuba umuntu yakwandika amakuru mabi nk'ariya yuko patera ari umujura bikubwiye nta muntu kwifuriza ibyiza buri gihe hari abanze n'abakwifuriza ibyiza uwo twamubara kari mu banzi banjye wabagenera se nk'ubuhe butumwa wababwira iki njye nta butumwa nabagenera bwa danje ariko bajye bashimishwa n'ibyiza bya bagenzi babo aho kugira ngo baturwanye nyine wenda aho kugira ngo abikore gutyo nawe yashaka ubundi buryo nawe agatera imbere aho kugira ngo ajye gutera imbere ariko yabanje gusenya undi ntabwo byaba ari byiza ariko ubanza kuba wenda umuntu bita pateri yarateye imbere hari bamwe na bamwe wenda byagiye bibera nk'inzitizi cyangwa se imbogamizi bikaba byababaza birashoboka nta muntu kwivuriza ibyiza wenda akabona ko nanjye nagize uwo mutima bamuha amafaranga agagira nk'akajaruzi ati bamuha amafaranga uriya mujama yaba ari njye bayahaye bigatuma akora ibyo atagakwiriye kugira gute gukora hanyuma ariko n'abantu mani bapositinga ibintu batabanjije nko kubaza ngo bamenye amakuru neza y'ibintu bagomba gupositinga njye ntabwo numva ukuntu umuntu yifataga positinga ikintu atabajije amakuru na nyiracyo ati ibi bintu ni gutya nibyo cyangwa ntago ari byo ukamuha purufu zose yabona uri kujajwata agakora ibyo yagakwiye mese pati wabonye hari abandi bayipositinze njye nabyutse urabizi ubwo amasikirinishuti cyane bayipositinze n'inshuti zawe zimwe muri zo aya nta nshuti yanjye nizeye mbona ibishyira sitatasiye ariko abandi bantu bo hanze ntazi nagiye mbona banyereza amasikirinishuti dore bareba abantu gutya na gutya ariko nabyo ni byiza bituma abantu bamenya ntusembabare ntabwo wari uzwi se wenda n'abatari banzi bamenye bakumenya ko ngo wibye ngo nibye ibihumbi icumi ni ibihumbi icumi ariko ko n'umva yagira make bavuze ko wibye amafaranga y'abantu icumi sinzi niba utasomye neza oya ni ibihumbi icumi ako pati telefone yanjye ni uko wenda itari hano aka kanya ko bamwe ngo nafunzwe ngo hanafunzwe nafunzwe ku ruhande n'imunda ry'umunyenga umuntu wafunzwe arya kanyenga njyewe nabyutse nkandikira ni suri amahoro ko mfite amakuru kuri polisi njyewe mbonera na onurayini ndabaga se noneho uyu mujama yaba afungiwe hehe hari onurayini none se ubu ngubu umuntu wafunzwe arimo ararya kanyenga ubu se ntumbona ndakubona ababa we ubu se abantu ntihari abantu babanje kubyizera ko ari ukuri aya nta bantu babyemeye bavuga ngo iki ni igihuha
kuko abantu baranze ariko disubanze by'abanje no kukubabaza byambabaje rwose yo byambabaje se nkubeke byambabaje bigeza aho abashuti banyanga ati akire mwana dore nta muntu akubwiye ngo uje ku mustari ndapowa nyine wari wambwije ukuri yo uburumva noneho uje gufata rero izihe ngamba ahubwo ingamba ni ugufata ingamba zo kumenya abo turi kumwe abari bo cyangwa guhitamo inshuti nyazo kwa ko njyewe ndi umuntu uri sociable uri kuru banumva abantu bose nta kibazo yo ariko nyine iyo bigenze nka gutya bituvuga ati nyine amazi si yayandi si yayandi ibyo ni the game byagamo ndabona bitayimeze neza nabonye umunsi wacitse intege urumva ndababaye pe kandi nzi pateri ni umuntu uhora deranja uhora yisekera uhora mbese nta muntu navuga ngo wapfa kujyana nawe ikibazo ariko uyu munsi rwose nabonye nta byishimo wari ufite pe ni ukuri nanubuse ntubibona yo mbese ubwo biragufataho iminsi ingahe kabisa kujya wiyakira mukanya byarangiye mukanya ndabinzi ko mama ari w'inshuti yawe cyane wabimubwiye nagabize nagarabimenye nagarabimenye ubuse nugiye mu gasanga makuru yayamenye navuga ati mwana wa none ugeze naho wiba umuntu wabimenye ni petit frère ya petit frère ati ki ati mwana uyu muntu wakwiciye akazina ninde gutumurasi we yari yizeye yuko uri mukuri nayo ko ngiyemba mwandi clear uri clear Ese ubwo ubundi wajya kwiba byagenze bite pati iwacu baba batekaga friti ndirira none ubwo se najya kwiba nshaka igikoko ko ntabuze ibyo kurya ibihumbi icumi ni amafaranga muke nta kibazo cy'amafaranga kandi ubufite nayo so ubizi nawe amafaranga ni ubusa yo ese ubundi pati ntuba ufite buriya amafaranga mba nyafite ntayafite se wajya kunywa inzoga udafite amafaranga ntago bibo ujya kukigurira ntutigurira nabonye muri iyi minsi ufite n'akamashini gashya abe wakaguze mu mashini se ubwo buriya ndibaza uri umuntu ufite gahunda yada yo kwiba wakaguze mashini nshyashya nanjye ku kantu ndumva kansekeje bisekeje cyane ari nakantu nenda gusura mbereke ukuntu ndi umwana w'umukire yego mbereke ukuntu wa kugira ngo nibe ahubwo ngiye mfasha abantu yo uri muri gahunda yo gufasha byatanje wawe ni ukuri ni byiza cyane hanyuma pati hari abantu hanze hano bagukunda cyane cyane igitsina gore bo babyakire gute rero abari impande zose bo ntago babyemera kuko ntago nabikora ntago nabikora nyine ni umuntu uba ushaka gusenya ashaka gutwika aba ashaka kuntwikira ko gutwikira nk'umufana wanjye Jay Skizo ntago agaposte ati umuhungu wanjye sha w'abanyarwanda ubu noneho wabaye icyamamare ku rwego rw'isi reka ntago ndarugeraho ariko iyo ubonye umufana nka Jay Skizo yagupostiye inzu uvuga ati kabisa Hanyuma rero ngengana ku musozo pati ni nk'ikihe kintu wakisabira abantu dore uri umuntu usigaye ukundwa n'abantu benshi cyane kandi batandukanye abato abakuru ati pati arasetsa nzi ko ari nabo biri bubabaze kubona utishimye ikintu nababwira nyine abantu hanze ntago nyine bameze neza so ushobora kujya ahantu uvuga ati abantu nyine turi kuru n'iki nta kibazo ariko nyine isi nka yayindi yo disubanza wese utinya abantu ukabatakariza icyizere nabatinya se umuntu wifata kuriya ni nko kunyicisha yo hari abakwishe buriya abantu bagukundaga bose bahita bagutakariza icyizere ati burya ka kazungu ni nakabwa kariba yo oya ntabwo bagutakariza icyizere kuko ibyo aribyo byose nicyo itangazamakuru riberaho kuva ubisobanuye ndumva abakunzi bawe nabo baramenya amakuru kandi ibyo byose kuba utanafunzwe wari uhari nabwo benshi barabizi ndahari kabisa hanyese pate gira noneho icyo wisabira abantu cyo nabisabira abantu ibintu bamvuzo barambeshyera so ikindi nyine ndabakunda abafana banjye bose
so imana ibamera umugisha aba tubona nishimye jo nzaba nishimye nta kibazo nukuri ni ibyo amasamake Patrick ambwiye nokuri komeza wihangane kandi burya kuba bari kukuvuga ati Patrick yibye utibye ndumva nta n'ikintu byagakwiye kuguciraho ishati ahubwo reka mvuge ngo ni beginning yuko wakora cyane noneho ibikorwa bikivugira cyane ahubwo iyo bavuze kura wambwiye ati kora biranyine no kugira ati bikora cyane ushireme imbaraga ya reka ngushimire cyane nawe murakoze cyane Gasaro TV.